ayo base tuza twitangira nta gutinda ya nuko dutangiye filime yacu ya nakubwiye ati ndacyari namba uno aracyari sagamba official presents babagezaho kano gafilime kugira ngo kabagireho 5/5 Prime Entertainment ku bufatanye na Sagamba Official Presents ya icyambere cyo nyine barakubwira ati subtitles zose ziriho ushaka kumenya icyongereza rwose araza kukiga kandi aze kukimenya. Premier Entertainment niwe bagejejeho kano gafilime bagakina neza kugira ngo kabagireho 5/5 ndetse kakazanwa na broad.com Prime Entertainment Productions ni studio rwose yateguye ino filime kugira ngo ibagireho neza cyane ku bufatanye na Sagamba Official. Tega akazi ntago tugakora iyo byabaga nabikubwiye dutangiranye n'agakobwa hakuno disc kari karimo kwirira. Ese mwambwira amakuru yiwe ngati nagameze neza mwana twabonye arakaye cyane ati ni umumodo mwiza cyane. Ese mwambwiye ibyiwe basi ngiye nshaka no kubimenya. Aragakobwa kari kubaza umukobwa aka nagakobwa nyine karimo karabaza umukobwa w'inshuti yako uburyo gakoramo. Umva reba urabura mukobwa rwose uri kubona ko rwose ari icyuki kubona kameze neza cyane. Katrore hakuno ruwaje umva babarira gatoya hari igihugu cyaje nuko dutangiye filime yacu. Umva ko icyo umagarikije umagarikishije iki hakuno igihugu gifata umumabuja. Umva mbabarire kuba nkubabaje hari ikintu nshaka kugusaba mwana. Ese uracyemera? Ese wama ku mashereka igihugu hakuno kiravuga kibwira umugore hakuno ngo gishaka amashereka wama ku mashereka yame umugore atagikubita urushyi ariko warasaze urambwira ngo nguha amashereka uri kubona ngewe ndi inka yo kuza ngo uvomeremo ubone amashereka nk'amata. Ikikoryi gusa ntuzongere no kuza imbere yanjye mbwira ibyo bifuta. Igisare hakurino cyari kiri kuza kibwira umugore hakuno amubwira ati ese wamaye ku mashereka. Filime bahise The High School Katurore umugabo hakurino atangira kubwira umwana amubwira ati ngo sha amashereka turayabuze wihangane. Ese hagize amashereka umusore hakuno atangira gutera abiro hejuru amashereka yose atangira kugwa hasi. Filime yite High School cyangwa se yite Baby and Me umwana nanjye High School cyangwa Baby and Me byose ni kimwe. Barakwereka haciyeho iminsi 7 biriya bibaye hakuno ari abari bari kurwana hano bararwana aba basinze bose banyweye ibiyoga barwana muri quartier. Namwe murabizi kuntu muri quartier abantu baba barwana basinze abari gutongana ku bijyanye n'amafamiye yabo hakuno abantu bakaza gukiza. Kumbe wa musore twabonye kare wa undi wakaga amashereka yavuyeyo yaje kuri moto. Umusore hakuno ni ingwanyi Katurore umusore hakuno yatangiye gukubita abagabo hakuno mu muhanda Katurore. Nuko dutangiye filime yacu. Filime bayise The High School cyangwa se yite Baby and Me. Katurore wa musore twabonye ari kwaka amashereka ufite uruhinja yabuze amashereka hakuno ari gukubita abagabo bamere nabi. Ese sinanabwiye ngo bano bagabo muze kubirinda mwana abangaba nibo babitangiye ntago aritwe twabiyenjisheho. Banankomerekeje cyane namerewe nabi. Ese uri mu ikipe cyangwa oya njye ntago najya mu ikipe ntago nagerageza kurwana nka bariya bantu mbona bari kurwana. Njye nshaka kwibera umupapa usanzwe ntago nshaka kujya mu bintu byo kurwana bya karate. Uravuga ibiki ngo nshaka kuba umupapa usanzwe? Hakuno umutoza warahaguruka
areba icyana aragifata atangira kukiniga ahita agikubita hasi. Wa cyana uravuga ngo ushaka kuba umupapa wagiye muri karate ukarwana. Umupapa agishyira hasi atangira kukiniga yatangiye kukiniga. Umugore hakuno yaje uzi ko wanyicira umwana wa kigoryi uzi ko wanyicira umwana. Umugore hakuno yaraje umva uyu nguyu ni umwana ntukajye umuhohotera gutyo. Ibi ngibi uzi ko byavamo ibibazo rwose ugasanga agiye kwa muganga koko nimukarwane mupfa ubwo bubwa. Ni umutoza we ari gufata umwana wa mabuja akamubwira ngo se urarwana cyangwa ntago urwana. Umwana akamubwira ati ngo njye ntago nshobora no kurwana nta na genge yawe najyamo biki n'ibiki. Umumaster arakara usanga atangiye kuguhohotera umwana bigenda gutyo. Tugaruka kuri ka gakobwa kibazaga cyagiye dutangira filime kibaza ngo ese nabona umukunzi w'ibogari. Agakobwa hakuno disi kabonye umusore hakuno w'ibogari ko pega we bonye ibogari. Sha abakobwa muri no bizi mubitondere. We bimeze bite? Ese hari ikintu uri kubona kidasanzwe? Hari ikintu waba ubonye kidasanzwe kuri nosi kuri kundeba cyane nk'ureba inkoko yabuze ibiryo? Umva uri gukora ibiki? Ndakuyamye. Agakobwa hakuno katangiye gukora ku musore. Mbonye ibogari mbega ibogari. Umukobwa akora telefone afotora umusore. Umva ngiye mfite imyaka 32 wowe ufite ingahe? Apo ibyo ngibyo wibimbaza. Umuhungu hakuno yasakurayo harako yakuyeyo. Yo gwino nkiriremo lisansi ndabona yashize. Yindi se nagushyiremo yarashize. Ati yarashize gwino yikiriremo. Umusore hakuno yirura ibipangu umusore yirura ipangu aho yanagakobwa hakuno karamwitegereza kumbe hakuno muri karate. Ese ushaka kujya mu bugwanyi cyangwa ushaka umupapa? Ibi ngibi nibyo wisizemo ugomba kujya muri genge yo kurwana. Uranyumva? Ese nimba udashaka kubijyamo ubwo wagiriyemo iki wirushya? Wiruhisaga ibikira? Nimba udashaka kujya muri genge yo kurwana ejo tuzasurwa n'abakomite bashyashya. Mwebwe mwitegure mube muzi kurwana ejo bundi tuzasurwa n'abashyitsi bashyashya. Muranyumva? Kandi ibintu byo kuvuga ngo dushaka kuba umupapa nabyo dushaka. Hakuno harimo umunyeshuri hakuno ushaka ngo kwibera umupapa ngo akajya yita ku mugore we ngo nta bintu byo kurwana bya karate ashaka kujyamo. Umva ngiye kujya ku ishuri kandi nakerewe. Nutwana hakuno turya kugira ngo tujye ku ishuri hakiri kare. Nyamuneka mujye mwiga mujye mugera no ku ishuri kare. Katurore. Umva mama ngiye nkeneye 8 zirimo zirabura. Ati reba neza. Akana hakuno kamaze kurya nakana gato. Ubwana hakuno babwishimisha. Wigeze ujya hanze kujya kureba wa musore? Umva nanjye nkeneye kujya ku ishuri ahubwo. Umva mbere yuko mujya ku ishuri mujye mubanza mujye kunyara kugira ngo mudakenera kunyara mugasohoka. Katurore agakobwa hakuno ngo nako kagiye kujya ku ishuri. Kageze ku ishuri mwibutse karaye kabonye wa musore kamwitegereje kavuga ati mbega ibogari twabonye kanamufotoye. Kageze ku ishuri uyu bamwita Biyoni Kimu ni mushyashya mumwakire. Ati mumeze mute? Avuye ku kigo cya Science High School rwose kandi muze kumwitegura rwose. Ni umunyeshuri mwiza aritonda kandi azababera umunyeshuri mwiza. Nagende yicare inyuma mumwereke umwanya. Agakobwa hakurino mu kukakira kahise kicara inyuma.
gata kicarana na wa musore bigeze guhura du. Umva urandeba iki? Umva siwo twigeze guhurara. Umva mbega ibintu byiza. Mu gihe tutarabona intebe nyinshi wowe uraba wicayeho hangahe inyuma kandi intebe ziraza kuboneka vuba. Urumva wa munyeshuri we? Kandi ibintu byo gusokuza mu ishuri ndabibiyamye mugomba kwicara mukiga. Agakobwa hakunino katangiye gukuramo ibintu mu gikapu cyako do. Nagasazi kabonye nagasazi. Kabonye kikundiye no musore. Umva genda ushaka undi mwanya wana. Nago ngiye nshaka kwicarana nawe ujye unesha umutwe. Genda ushaka undi mwanya. Nge nago ndi kugushaka. Umva ngewe ngiye kubwira ati ca kwirukana. Ase kuki uri kunyirukana gutyo? Umva ngewe ibyo ngibyo nago mbikunda mwana. Kuza unyirebeshwa ushaka kumbwira ko nkunda nago mbikunda. Umva ngiye nago ndi kugwatiriza mwana. Ngiye ndicara hano nta nubwo nzayamvugana nawe basi. Umusore hakora atangira kwirukana agakobwa. Do. Umva ngiye nago nshaka kwicarana na ka gakobwa mwana. Kari agakobwa karanzengereza nago nshaka kwicarana nawe. Umva kari agakobwa kaje kicara inyuma yanjye gatangiye kujya kansakuriza atakira itabi mwana twe tube twinywera. Umva iryo tabi rizana. Umuntu ataranywa itabi barari mwaka. Umva mwari muzi ko arubwo itabi ryica ibihaha ariko mwajya mureka kunywa itabi nk'iryo. Wa musore nawe unywa itabi koko ubu uri gushuka abandi banyeshuri ngo banywe itabi. Umva wagakobwa ugiceceka aho ngaho kandi akwiyamye. Umva nzabarega kuri mwarimu ndetse mbarege kuri deregiteri ko munywa amatabi sibyo? Uzi ko muzarwara indwara zitandukanye. Umva ariko twarazimenyeye mwana twarazimenyeye. Kuba igihugu batagikubita urushyi mwazimenyeye he? Umukobwa hakuru ni intwari. Abari kubuza abanyeshuri kureka ibiyobyabwenge. Nyamuneka mujye mureka ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge birica mujye mubireka. Mujye mwinywera agafanta mwinywera akaji nibyo byiza. Katrore. Umva ahantu ni heza mwana iri joro ngenda rikunda buri umujyi uryoha hari ijoro. Ariko ko watuje cyane bimeze bite? Urakonje cyane. Umva nimbona umwanya ndagenda ajya gusura ka gakobwa mwana. Ka gakobwa kubera urugomo gafite abantu benshi batangiye no kugakunda bavuga ati bagomba no kujya kugasura. Katrore. Filime bahise The High School. Hano umusore hakuno yageze mu rugo atangira guhamagara mama we do. Ati mama. Umusore hakuno kugira mu rugo. Yageze mu rugo hari ako yabonye ku meza. Umbabarire rwose watinze. Rero twari twavuye mu rugo. Ku kigo cyawe bari baduhamagaye ariko ntago nahagereye igihe ariko n'ubundi twabonye update nyinshi cyane ku kigo cyawe wigaho. Hakuno ni video bafashe igihe tuzakemura ibibazo byo ku ishuri tuzagaruka kandi urugo ruzarufate neza. Ndetse twagiye no gushaka amafaranga menshi yo kugira ngo tugure ya karita ya banke kugira ngo yuzure neza tunishyira amafaranga y'ubukode. Bega umwana hakuno bamusize ababyeyi be bagiye kwita ku by'ishuri. Umusore hakuno akanyuzamo akaza guhaha. Umva ngiye wa mukobwa twavuganye ariko ntago ngiye mukunzi cyane. Umva turaza kuvugana reka mbanze maha ibyo mwaha. Reka mbanze maha ibyo byo mwaha ndaza turaza kuvugana neza cyane. Umusore hakuno yaje guhaha Katrore. Ababyeyi hakuno ngo be bamusize ngo bagiye gukemura ibibazo by'ubukode ngo bagiye gukemura ibibazo bigiye bitandukanye. Umusore hakuno yabonye agahinja karyamyemo hakuno. Hey, ibi ni ibiki?
katurore hakuno aba ari abakiriya benshi bari kugura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. umva vayo nkujyane ahantu. umusore hakuno no yahise azana akana hakuno. ese kubera iki mutashakira uriya mwana mama wiwe? umva ahubwo dukeneye guhamagara polisi tugatanga ikirego tukabamenyesha ko tubonye umwana wabuze. wowe ikintu tugiye gukora, tugiye kwandika amazina ye ndetse tunatanga itangazo. nibidushobokera turajya kuri polisi dutange icyo kirego. hakuno umusore yahuye n'akana marakarangisha. katurore hakuno ari agapapuro yabonye, agapapuro kerekana umusore aho yiga ndetse n'amashuri yigamo. katurore ibingibi birimba byose wabyanditse byaba byiza cyane. hakuno umusore yanditse byose, gusa umugabo kubireba yikangamo. ni wowe hani juni? umusore hakuno yikangamo. uri papa. akana hakuriro gatangira kumirwa do. umusore hakuno baramuzanye. umva iriya foto watweretse siriya si iyi ngiyi iri ahangaha iwanyu koko? reba uyu mwana neza. katurore wa musore bahise bamuzana hakurino. baza kumwumvisha uburyo kano kana bashobora kuba bafukana. aka gakobwa karahari. umva njye nari mpangayitse mwana. uyu mwana njye mbona munasa mwana. ese uzi ibintu baba bavuze ku bigendanye n'urubyiruko rw'inaha? ariko uyu mwana yabuze, kuki muvuga ati ngasa nkanjye? nari nzi ko ibingibi bigiye kubikoramo bizinesi mwana. ndabona wabonye umwana ugiye kujya umurera, ngiye kujyana nagufasha kumurera, urumva bise byoroha. katurore ntago amagambo y'agakobwa. ese ni iki tugiye gukora? uyu mwana rwose ni iki tugiye gukora tukamubonera ababyeyi bako? ese ubundi wowe wamubereye mama? umva ceceka aho ngaho. nta muntu ugomba kubera mama uno mwana. ni umwana batoraguye, ntago bazi ngo ababyeyi be ngo babaha. umwana hakuno tayari agakobwa kasi kamwifatira. umva njyewe uno mwana ndamubera mama mwana. byaba byiza umubereye mama ukajya umwitaho. ese ntabwo ujya unywa? umva njye ntabwo nywa inzoga nkamwe sha. njye ntabwo ndi umusinzi. umva uyu mwana rwose ndabona noneho anitonda, ntabwo akunda amashereka cyane, kandi ubona ko yanakwishimiye nanjye yanyishimiye. umva mutware hirya ataza no kunsakuriza ugasanga anshaka cyane akarira cyane. ese ko uriya mwana akomeje kunyita papa? umusore biramucanga, kari akana batoraguye kari gumaza kamwita ngo papa. umva wasubiye inyuma ukajya kwita kuri uriya mwana. umva wowe ntukajya uza umbwira ubugoryi mwana. ariko mama, katurore ni imikino waba arimo do. hakuno umusore ikintu yahise akora, yahise afata wa mwana amushyira kuri moto aramutwara. wa muhungu ari aho yayisaze. twabonye yari afite umwana. banyita Juni. urakora icyangaha? ni igihe kinini kukubona. ese wari uri hehe? ni iki kikuzanye? ese mwambonera mama w'uyu mwana? iki? ibi n'ibiki uri kuvuga?
umusore ahantu hose yagiye anyura abariza uyu mwana ntaho yigeze abona ahantu bamubwira ati uyu mwana hari aho tumuzi. Umusore akibaza si wa mwana urinde, umusore akibaza ngo si wa mwana we urinde. Umusore hakuno atangira kwita ku mwana uko ashoboye kose. Umusore twabonye aho yagiye hose abariza umwana, ntaho yigeze na hamwe abona umwana bamubwira ati baramuzi. Mana yanjye, mbega ibintu bibabaje, si wa mwana uturuka he? Umusore hakuno aribaza aho umwana yaba aturuka ariko yahabuze. Nyamuneka nimujya mujyana abana mujye mushaka ukuntu mwajya mubabwira nomero, cyangwa se mujye mubashyiramo za GPS ku buryo umwana ushobora no kumukurura ukamenya aho ari, kuko bano bana umwana ashobora no gusohoka muri bisi akagenda ntunamenye aho yagiye. Babyeyi murajya mube amaso. Umva uyu mwana ugomba kumwitaho, mwana ugomba kumugaburira ukamukorera massage nziza ukamwitaho cyane. Ariko uyu mwana uko namubonye nabonye yanakwishimiye. Umwana rwose ndabona nta kibazo cyafite, inzara rwose iba yashize. Umukobwa kureba umusore yasinziriye do. Umukobwa hakuno yatangiye kwita ku mwana. Katurore, umva papa wawe araza kubyuka kare akwiteho sibyo? Akana hakuno ubona ko nta n'ikibazo gafite. Do cyatsigoryi cyari kiri kumwe n'abandi basore do. Kimwe kirisomera agatabo. Umva umunsi ndo bagiye twakigumira. Ese ni gute twajya kuryama hariya? Umva ngiye twigumira ahangaha ndumva nta n'ikibazo nifite. Katurore, ikigori cyakomeje gusoma agatabo do, cyakomeje gusoma igitabo. Iby'umugore ari kukibwira ari kiri kubyumva kigakomeza kikamwirengagiza do. Wa musore hakuno haryamye do. Kumbe muri iryo joro akana kakomeje kurira. Umva rekera kurira ndakwinginze. Umusore hakuno akana kakomeje kurira cyane. Umva ngiye utangira umusazi wa akana, ndakubwiye ngo ciceceka. Akana hakuno kakomeje kurira cyane. Umusore hakuno yikangamo. Umusore hakuno bitangira kumucanga uko yabikora. Akana nikariraga mbere ariko ubu gatangiye no kurira. Muri iryo joro hari uwaje. Umva barire kubwo ibi bintu ngiye kubikora. Ibi bintu ni ubusazi mwana. Umva reka mubwire. Muri hangana. Umva uyu mwana ntago ngiye kumushyiraho mbonye. Wewe wigira ikibazo, uyu mwana ntago ngiye kumuhohotera. Katurore, uyu mwana rwose ngiye kumumwitaho rwose araza kumererwa neza. Katurore, umusore hakuno gusubira inyuma do. Umusore gusubira inyuma yabonye akana ari umugabo gafite. Umva ngiye byanangaje guhura nawe ufite umwana ufite iriya myaka yose.
njye mfite umwana hakuri none nabonye rwose n'uwo ufite babe benda gusa ariko ngereka nkubwire ikintu kimwe uyu mwana rwose niyo wambwira ngo ndamuzi simuzi habe na gato njyewe buriya umwana wese wambaza ngo uyu nguyu ngo nuwahe sinshobora kubwira ngo yego ariko ikintu cyose wakifashisha cyangwa se ikintu cyaba kizima ni ukugenda kuri polisi rwose ukamamaza uwo mwana cyangwa se ugatanga ikirego rwose uwo mwana bakamukoreraho umwanzuro bakamubona neza ikintu rero uraza gukora kugira ngo uno mwana abe ari shapu cyane aboneka neza wowe nuze guhangayika cyane cyangwa se ngo upanike mu bintu byose wowe shaka uno mwana ukuntu abona ababyeyi be sibyo umva reka nkubwire umva garuka nkubwire akantu gato harakora kubwiye umva ngenuye hano hafi sibyo ikintu ngiye nshaka kukubwira wowe uwo mwana ujya umwitaho ndetse ujya unaza kunsura kandi ibyo bintu ujya ubyikorera nk'umuntu wikorera wowe genda mubere umubyeyi mwese mubabere ababyeyi ndetse umukunde nk'uko wikunda sibyo umwana azageraho abe papa kandi muzabana n'igihe kinini ati mwakire tuno tuntu mbahaye umusore hakuno ntabwo yitaye ku bintu by'abanyamakuru atangira no kubita do umva inywa umusore hakuno yatangiye kwita ku mwana yari atangiye kugenda amurangisha ahantu hose amurangisha ageraho asanga nta na hamwe yapfa kubona ababyeyi b'uyu mwana umusore hakuno atangiye kunywesha umwana amashereka umva umwana rwose ndi kumwitaho ndaza kuza ku ishuri mu kanya ndaza no kuza kujya gushora inshuti yanjye rwose twigana ndayikumbuye ndi mu rugo rwose natoraguye umwana rwose ndi kumwitaho niyo mpamvu natabonetse igihe cyo kuza ku ishuri ariko n'uyu munsi ndumva atari buze ndaza kukubwira rwose nimbona umwanya ndaza kukubwira rwose nze tuzicate neza cyane alo kuno bahita bamukupiraho kuno afite umwana yatoraguye do kumwitaho bikomeje kugorana hakuno ni ukujya ajya ku ishuri agatwara n'umwana do kugira ngo ataza kugira n'ikibazo hakuno umusore yaje yisisira ipanga do yaje hakuno mu kabati afata umwana umva wa mwana we rero ubugumye ahangaha sibyo ubugumye muri kano kabati abona umwana nagakwiye mu kabati umva ndaje mu munota umwe ndaje rwose hari aho nari nagiye umusore guhindukira abona ikinyeshuri bigana do umva nta muntu wemerewe sibyo nta muntu wemerewe gushyiramo umwana aho ngaho umusore hakuno yari yafashe bwa bati bashyiramo amakayi ashaka gushyiramo umwana ngo ajye mu ishuri bahita bamufata abandi banyeshuri umva mumbabarire ibi ngibi nabikoze kugira ngo ndebe ko nashyiramo habi y'umwana nkajya kwiga uko nabonaga nyine natajya kumwigana umusore hakuno atangira gusaba imbabazi kuri metrese ese ni ibiki wari uri gukora mwana uri umusazi wari ugiye gufata umwana ukamushyira mu kabati koko rwese ubwenge bwawe bwaragiye kweri reka basi mvuge ko ari uwawe sibyo none se ababyeyi b'uyu mwana kweri bari nanjye uyu mwana naramutoraguye ntabwo ndamenya umuryango w'uyu mwana abanyeshuri bose baraje do
inshuti yacu rwose ifite umwana, reka tumwifotorezeho. Uyu mwana rwose twamukunze. Inshuti zose zo wa muhungu baje bahurura. Nawe urabizi wo mu kigo ukavuga ati mfite umwana, abanyeshuri bose baza bahurura baza kureba. Mbega umwana winyariye. Abanyeshuri nange murabazi. Ariko mwajye mureka mwabantu. Katurere filime bayisaye school cya Baby and Me. Ariko muratekereza gusakuriza umuntu kwera ari kwigira mukamusakuriza. Mwajya mugabanya ukuntu nk'utwo. Katurere umusore yahise ahaguruka n'umujinya mwinshi. Ataza imbere y'igihungu akiza imbere. Ahita agikubitira hasi muri bya bintu cyari kiri kwiga. Ahita amukubitiramo amazirantoki y'umwana. Yahise amukubitiraho amazirantoki do. Umva, ikintu cyose ujya uvuga ujya ubanza ugitekerezaho, sibyo? Ati ngo yarari kubasakuriza do. Wati ngendara mu bintu nkoreye n'ibiki. Umusore hakuno ahita namuhereza ikindi gitabo. Umva, rekana naguhereza ikindi gitabo utagira ngo basi nakwimye no kwiga cyane. Ana abanyeshuri abagyuzura nado. Ibintu byose babikaze. Abanyeshuri ibyo bintu byanyu sha. Ko batanyuzurira se umunyeshuri. Umwana wanjye. Umva uriya ni umunyeshuri. Twabonye azana umwana hano mu kigo, ntabwo tuzi ngo uwo mwana ngo yamukuye he. Tugomba rero gutanga iperereza kuri polisi tukamenya ibyo ari byo. Umva ibyo ngibyo muba mwabikurikiranye neza cyane. Ni gute umunyeshuri azana umwana? Abasekirite rwose baba ari hehe? Kuki batasuzuma ngo ibintu barebe ko nta muntu winjiranye ibintu bitemewe ko. Hano n'abana tworora, sibyo? Murareba ko hariya nta numwe rwose wazanye ibintu bitemewe, sibyo? Oya rwose mutubabare rwose. Kakobwa kaje nako gusaba imbabazi. Mutubabare rwose, umwana twamuzanye kugira ngo nitumusiga mu rugo ataza kuza guteza ibibazo akanarira. Hati rwose nge nshaka no gufata ifoto ya stress narakwikundiye. Umva ibyo wafashe birahagije. Aba ari imikino. Ariko mwabarimu mwe ngiye hari ikintu nshaka kubasaba. Rwose muzakure n'amashuri rwose y'abana tujye tubajyanamo banige. Urumva agakobwa ngo gashaka kuba zubaka n'amashuri y'abana y'aba baby. Kajya ngo mutwita ngo ni nasari. Katurore umva wamaye icyumweru kimwe se basi. Umva nagwaye ikiruhuko kinini rwose. None usigaye uzi unakerewe. Oya ntabwo nzongera diregiteri. Rwose ongera umama andi masezerano basi ume n'andi amachensi menshi. Hakuno n'abanyeshuri baza bakerewe bakaza basaba imbabazi. Umvuze ko ubu ngubu ari bwo bwa mbere naba ndeze umwana. Rwose ubu ngubu mbaye papa w'umwana kweri. Ibi bintu rwose ntabwo nari narabiteganyije byo gutunga umwana. Hati mubere papa none dore naramutoraguye rwose ubu ngubu nsigaye murera dore ngiye kumubera papa. Umva kiri iki ngiki mwana ngiye nkwere. Iki se ni iki? Kubera ko wowe ukorera n'amafaranga menshi basuze kungura biswi y'umwana nyimu. Rwose uze no kwita kuri mama wawe. Ndaza kukubwira ikikurikira, sibyo? Kandi bayi. Akuno ni deregiteri. Ngo ni deregiteri w'ikigo. Ngo ni duwaye. Hajya ngo bamwita duwaye. Narinjisha. Katurore umusore hakuno yaje disi kwicara hakuno. Imbeho imeze nabi. Afite umwana. Yaje hakuno do yananiwe. Umwana yahise amusiga.
Oh sha ndarushye cyane rwose ndarushye. Hakuno y'umusore gusohoka yibutse koko muri gari ya mosho yibagiwemo umwana. Umusore hakuno yibagiwe ko yibagiye umwana katurore. Umusore hakuno yibagiwe disi umwana amwibagirwa muri gari ya mosho katurore. Mbega ibintu bimbayeho. Uzi ko nibagiwe wa mwana muri gari ya mosho niho nari namuteretse. Atangiye gusezera gari ya mosho. Umusore uzi ko we nanamusize hejuru. Umusore arakomeza ariruka. Azamuka hejuru aza hakuno mu cyumba. Awi umusore hakuno yahise aza hakuno do aza hakuno atangira kunywa icyo kunywa do. Mbega ibibazo. Umusore hakuno ku ruhande atangira kubona utuntu tw'inkweto do. Atangira kubona udukinisho tw'umwana. Atangira kubona udukweto tw'umwana. Mbega umumama wita ku bana batoya nicyo kintu bikundira. Umusore hakuno ngo nibwo ngo yaba abonye umwana yabera papa. Twatangiye none umusore avuga ati njyewe intego nzaba mfite niyo kuzaba umupapa nkita ku bana nkagira n'icyo nabahahira bakabaho. Akavuga ati njyewe intego yanjye ntabwo ari iyo kuba umukaratiyani. Ntabwo ari iyo kwigisha karate cyangwa se za kungufu. Ati nizo kwibera umubyeyi. Umwana guhera kera yari afite intego nziza. Nyamuneka mujye mugira intego nziza. Buriya ushobora kuvuga ati nzaba umupolisi, nzaba umusirikare. Biturutse mu kwiga nyamara mujye mwiga. Umva cya kirego watanze cy'uko umwana yaburiwe irengero turacyari kugitekerezaho neza cyane kandi tuzaguha igisubizo. Umwana hakuno yaje no kuri polisi. Ibintu byamucanze yahise aza no kuri polisi. Abapolisi hakuno baramubwira ati ikirego cye watanze turi kukigaho tuzaguha igisubizo kizima. Umva wa musore ndabona ufite ibibazo byinshi kandi uriya mwana atari n'uwawe. Zana uwo mwana sha. Kumbe bahise bazana umwana do. Umwana hakuno bari bamuzanye hakuno kuri polisi. Umusore twabonye kare yari yamubuze. None umwana hakuno bari bamuzanye kuri polisi aza kumushaka. Ariko wa musore uwo mwana tuba tubona atari n'uwawe. Uyu mwana ni papa wawe kwe. Umva uyu mwana rwose ngewe naramwirereye. Bari no kumufata neza rwose n'uwanjye. Umva mumbabarire. Mwamfasha ku kintu kizima. Juso. Umusore hakuno kureba umugore hakuno abona disi bisa nkaho amuzi. Uri mama w'umwana? Ko mwenda gusa. Umwana wabuze se ameze gute? Uwo mwana rwose hakuno disi haje umugore nawe wabuze umwana. Jisuni. Katurore. Nyakubahwa ese igikapu kiri hehe n'ibindi byose nanifite? Umva njye nta nubwo njye nanashyingiwe. Ibintu byo kumbwira ngo ibikapu by'umwana n'ibindi bintu by'abagore nta n'ibyo mbatse. Katurore umusore yahise akuzira hakuno. Umva ibingibi nta nubwo nigeze mbitekereza. Wa mwana wereka umbwira ikintu kimwe. Umbabarire rwose kuba nari kukugeza ku babyeyi bawe. Umusore hakuno ari kwishinja icyaha. Ari kuvuga ati kubwo mba mfite uno mwana nari kumugeza ku babyeyi ni ikosa ryanjye. Uyu mwana rwose nta nubwo ari kurya. Ndi kumuhereza n'amata rwose n'amashereka byose yanze kunywa. Umva
urambwira iki? 넌 아빠의 기본이 안 돼 있다. 지금 먹을 게 입으로 들어가냐? ese uyu mwana ko wamubereye papa 궁금한 건 말이야. wajya unamurisha 자기 ukareba 빼놓고 ko 다 basi 시작해서 yabyemera ngiye ko 하는데. yabyanze? 큰일 났다. 큰일 났어. umva uyu mwana rwose yananiye, basi wowe mungeragereze, basi ujye umuhereza ibyo ushaka byose. Katurore abana na ka gakobwa do umusore wakora yatangiye kwitegereza agakobwa do uri kundeba iki? uri kundeba iki sha ako gajambo? umva mumbabarire, ese mwamfasha, twagufasha iki? nshaka kubona aderesi y'abantu nshaka kubabwira. ese mwama itariki y'uriya mwana nayo igeze kubereka igihe yavukiye? nkeneye kumenya igihe uyu mwana ndi kubereka amafishi yaba afite, ndetse ndagira ngo mumfashe ikintu cyo kuba uyu mwana atari kunywa amata, mumfashe rwose. umusore hakora atangira no kurira do ati rwose ni mumfashe rwose, mumbwire ukuntu umwana wanjye yajya anywa amata. akana hakuno gatangiye no kurira, gatangira no guseka papa we do akana gatangira no guseka papa wako do ngo papa mararira kweli. katurore do urinde umva mwamfashe se basi mukambura na mashereka. umukobwa wako no kureba ku mabere ye, ese shako nayo ngewe ngira. umukobwa no guhita yireba ku mabere akavuga ati ese shako narashaka ngo mbyare ngo mbone amashereka. nawe urishobora kubwira umukobwa ukamubwira ati ese wamaye ku mashereka. yakireba ku mabere agasanga ko narabyara se nayakura. katurore du umusore wakuno yakomeje gushaka amashereka ajya ku bagore bose ngo arebe ko basi abagore rwose baba bafite amashereka bakamwonsa, cyangwa se babagore babika amashereka bakareba ko baha umwana nakomeze kurira. umusore wakuno yatangiye guhereza umwana amashereka. se yaba aryoshye wa mwana? umusore arabaza akana, niko wakana we, aya mashereka araryoshye? ati rwose aka kantu rwose ndaza kukabahereza. hakuro mu ishuri ati uyu munsi rwose tugomba gutanga amanota. byiza kubimenya, byiza kumenya. ati rwose uyu munsi tugomba gutanga biroti, tugomba kwamamaza uwa mbere n'uwa nyuma. hakuno wa musore nibwo yari ahageze, yasanze ku ishuri bagiye gutanga biroti. umva genda wicare hariya rwose, genda wicare hariya rwose wumve biroti bari gutanga. ababyeyi hakuno baje gufata amabiroti y'abana, baje hakuno ku ishuri gufata amabiroti. umva uri umupapa mwiza. hakuno abanyeshuri bose bahageze. umva wakoze kwazira igihe cyiza. ati umwana wawe ugomeje kumwitaho byiza cyane. twara uno mwana rwose, twara uno mwana. umva rwose uriya musore mba mbona ari kwita kuri uriya mwana neza, kandi nimba mubana mujye mumufata neza. ni byiza rwose amufata neza. ese kari agakobwa rwose kameze neza rwose. ese kari akana ni agahungu, ni agakobwa, ni agaki? hakuno abantu bose baba babyibaza. ati urakoze. umusore hakuno akimara kugura amashereka y'umwana, atabika agapapuro ko baba bamuhaye kwa muganga. katurore ese ntabwo uza ngo tujyane?
oya ngiye hari aho ngiye kujya, wowe jya muri bisi gutware, ngiye hari aho ngiye kujya. Ni ka gakobwa babana. Yo. Mwibutse filime bayise The High School cyangwa se Baby and Me. Uyita uko ushaka rwose, filime ubu yabaye iyawe. Yego Jisuku, ndi mu nzira nza. Umusore ngo araho agiye kujya. Katurore. Wa musore araho yari yaje azana ibiryo byuzuye isahani, hari aho yaje guseriva. Umva sheri, ibintu byose rwose tuze kubikora mu murongo mwiza. Umva genda uzane n'ibindi bwana. Umva ariko vayo tunakubwira, uri papa w'uwo mwana? Ese uwo mwana muramugurisha kuri kugenda umutwaye kuriya? Iki kigabo rwose wagira ngo uno mwana kiri kumugurisha kandi igihe ntanamugura. Ntibikiri hakuno no musore ari guseriva. Umva reka nguhe amadolari 30 rwose unyihere uwo mwana. Oya urakoze rwose, ntago nagurisha umwana. Hakuno n'ibikire baba biri gukina amakarita. Tugaruka hakuno hari n'abantu bari kuyakina. Ni ka gakobwa. Umva yewe bakobwa, muze mbabwira akantu gatoya. Icyo se utubwira iki? Umva murakenewe cyane, ni muze murakenewe cyane. Ariko mbere yuko muza mubanze mumfashe umwana ndaje. Umusore hakuno umwana amufashisha abakobwa abonye hakuno. Hahandi yari ari guseriva. Umva muze mugende, muze mujye hariya, tubafitiye icyayi, tubafitiye ibintu byose. Umuhungu hakuno ni umusherisheri, yatangiye kujya ashaka abakiriya bajya hariya aho yari ari guseriva. Kabone ati rwose muze mu gitaramo, tubafitiye ibintu byinshi. Agarutse umusore kugaruka aho yari yasize umwana, abakobwa bagiye. Ati mwana wanjye vaye. Ibi ngibi ninde wabigukoze? Ku umusore umwana yari yasigiye abakobwa bagiye baragenda amusiga wenyine. Ese ni ibiki ndi gukora mwana? Wa mwana wumbabarire, ntago ari ngiye rwose wari wagusize, niba ari abari bagusize. Umusore arabwira umwana, akomeje kumwitaho cyane. Ati rwose mwishyuye neza kandi rwose ngereka mbabwire ziriya biroti mwazishyuye neza, kandi jyewe nabonye mwana atsinze neza. Ariko njyewe muri mate rwose ntago wari bundushe, mu mibare ntago wari bundushe, sibyo? Ariko rwose nigira mu rugo meri wanjye araza kunyica kubera amanota make yanagize. Babahaye biroti, buri wese ari kureba, kumbe ka gakobwa kari kugenda aruwagateze. Ni ka gakobwa kakarashika. Umva nukwera icyo uneze mwana. Umva ntago nabishakaga, sibyo? Kandi unagume hasi, ejo bundi waranyiyenjejeho. Ni ka gakobwa kagasazi. Umva guma hasi kuko njyewe ninanakiza waranyuzuye unanyicira izina, sibyo? Wananyise izina ujya imimbano, nanjye rero nkweretse isomo, sibyo? Abanyeshuri hakuno baba bafite n'urugomo bananyuzurana. Akantu k'urugomo ntago kabura, iyi namwe murabizi. Umva kore icyo uri hasi. Umva baraneze. Katurore. Mbega ahantu heza. Wa musore araho yaje. Ka gakobwa babana karamubonye. Ka kana rero akomeje kugatwara ahantu hose, akomeje kugatwara n'ahantu atagatwara.
kugira ngo umenye agaciro k'umwana buriya. Akana akomeje kukitaho, nyamuneka mujye mwita ku bana banyu. Ese wa mwana we nkomeje kukubaza urinde? Ese koko ndi papa wawe nk'uko wabivuze? Umva izina ryanjye ni Han Junso, sibyo? Papa hakuno yasinze. Umusore yasinze do, atangira kwivuga. Wa mwana we rero, njyewe rero navutse ndi umwana mu rugo umwe, rero njyewe ntabwo ndi umwana wawe, ntabwo ndi papa wawe, ntabwo ndi umwana wawe. Umusore hakuno kubera inzoga atangira kujya avuga ibintu bidakwiye, anata imbogo nyinshi. Amazina yanjye banyita Janisoni, mfite imyaka 18. urumva naba mfite umwana koko? Abantu bari kuvuga ngo uri umwana wanjye kandi utari umwana wanjye rwose. nta nubwo ndi kubyumva rwose ko abantu bari kuvuga ngo nakurera papa. Ariko umusore atangira kwikubita hasi do, yaje mu kabari yanyweye inzoga nyinshi. nta nubwo ndi umunyeshuri. Tugaruke hakuno mu kigo. Hati rwose mwakoze rwose kubona amanota meza, muzikosora wo mwishwe. Umva wowe murajya he? Ndi biyo Kimo. Ese wiga ahangaha ko wagurutse ugenda? Njyewe niga ahangaha nashisha ubundi. Ninde wakuzanye muri no class? Wakagombye kuba uri muryo hirya. Umva ibyo ngibyo ntabwo rero ngiye biri kundeba tica. Ngiye nkurikiza amategeko bamaye. Rero amategeko bamaye bambwiye ko niga ahangaha, rero niho nayisenza, sibyo? kandi niho nkomeza gukomeza nkiga. kandi tica, mwarimu uze kuzirikana rwose biroti yanjye uze kwikora neza, nubwo naje ninze amanota nataza kuyabura, sibyo? kuno mwarimu umva muceceka. Mwarimu hakuno yahise abibona ko umukobwa amusuzuguye. Bwarije. Umva mererwa neza rwose, nzajya nkohereza ubuntu bwinshi bugiye butandukanye. Umusore abaganiza gake gake. Katurore. Umusore hakuno akomeje kwita ku kana. Nose ngiye sako nta mwana ngira. 다시 학교 나갈 수 있게 해줘서 고마워. 잘해줘서 더 고맙고. Umva ukomeje kuba umupapa mwiza kuri umwana. Uyu mwana ngiye nzamuha igihe kinini. Umva wa musore ntugatekereze ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo ari igihe bishira, sibyo? Hari igihe bishira. Umva mwarimu nshaka kukubaza ikibazo kimwe. Ngiye nshaka ko nsobanura kuri Pythagoras theorem. Nasomye ibitabo byinshi cyane, ariko ngiye nabuze ukuntu rwose nasubiza icyo kibazo. Ndagira ngo nsubirize kino kibazo rwose nkubajije. Umukobwa hakuno yari kubaza umwana mu ishuri, amubaza ikibazo kigendanye na algorithme, amubaza algorithme theorem. Murabizi abantu mwiga imibare murabizi. Ariko teacher ugiye utansobanuye ikibazo. Umwarimu hakuno ikibazo cyaramucandira ahita agenda atanagisobanurira uyu mwana. Ariko mwarimu ugiye utansobanura ikibazo. Umwarimu hakuno yumvisha ikibazo ahita yiruka. Acyumva ikibazo cy'umwana yahise yiruka do. Abarimu bose bari kugera ku mwana umwana yabibaza ikibazo, umwarimu ntabashe kugisubiza. Bikunze kubaho, ukagenda ukabaza umwarimu nagusubiza, ukabaza ubundi nagusubiza, kubera ikibazo gikanganye ku buryo utanagishobora. Umwana hakuno yaje yikubita do. Ikibazo cye banze kugisubiza, abanyeshuri bose batangira kumubwira ati we, icyo kibazo rwose wibaza rwose uzaze nyigusubirize.
abanyeshuri baraniyemera rega. 아니 사태에서 낸 놈이 nose mbabeshye 난데없이 학교를 다시 가겠다는 거야? 어? 왜 그런가 했더니 umva uwo mwana ugomba kumuha time ariko nawe uwo mwana ugomba kumuha igihe ariko nawe ugakenera umwanya wo kwiga mwana. 때문이더라고. 에? uwo mwana ntabwo yatuma utiga rega, amashuri yawe ukayakomeza. niyo wajya umujyana ariko nawe amashuri yawe agakomeza. 우리 별이 잘 부탁하네. 에? ati uwo mwana rwose komeza umwiteho 생겼다. kandi rwose uzagera ku ntego nziza mwana, sibyo? uzagera ku ntego nziza. umusore hakuno to akomeje kwita ku mwana bimwe byiza. sibu ko nta mwana se mfite ngo basi mwiteho, ko namwe mujye muvuga ngo nise ku mwana ariko gerana akita ku mwana mwana. nose ntago muba mubibona sagamba. 별이가 있잖아. 난 언제나 네 편이야. hati ndi hafi yawe. hati rwose tuze guhura nimugoroba ari akantu ushaka kubwira. umusore ni agapapuro yasomye. umusore ahita yishima do. katurore yo hakuno mu ishuri yo 저게 가족인데. mbega umuryango wishimye. uriya muryango rwose njye nzawukumbura. ariko rekera aho ngaho. mbega mana wanjye abantu badukanagiye ni bande? ariko ni gute mukandagira abantu mwajye mugenda mureba kwe? mutubabare rwose, mutubabare rwose kuba tunyuzeho tukabakandagira. ati rwose ngenda apfukamye rwose mutubabare rwose, turahanaguye basi, turahanaguye sibyo? uvuze ngo iki? uranutse n'ukuntu ungana gutya mwana, njye ntabwo ndi umwana wo gutukwa mwana. umva ibingibi njye nanabihorera ukanabyikorera sibyo? umva ntukanuke mwana. hakuno do batangira kurwana do batangiye kurwana abagore b'iki gihe nabo rero do batangiye kurwana ngo nuko ngamututse gusa do. umva njye nakwica rwose, ntukaze umenyera sibyo? ntukaze umenyera rwose. batangira kurwana do. katurore do ni mu kigo cy'amashuri do. umva rwose mugende rwose mwiyunge, mumbabarire rwose, mutubabarire. hakuno batangira kwiyunga. namwe murabizi nyine ahantu nyine ntabwo habura imirwano nk'iriya, abantu baserera, abantu bajya mu bintu byinshi, namwe nyine murabizi. umva umbabarire ibyabaye kare sibyo? niba abandi bari bashwanye, bari barwanye. umva njye meze neza mwana, biriya byari imikino sibyo? njye rwose muranishimye rwose, wigira ikibazo. ahubwo njyewe ikibazo ni uko rwose byaba biguhangayikishije nanjye bimuhangayikishije. ese ufite undi mwana waburera? umva wowe icari nkwereke, niba ushaka kumuduhereza umuduhereze. hati rwose ngenzi umwana rwose nabahamuka mumerera. rwose umuduhe rwose tujye kumurera, ariko sheri wowe wacecetse. umva aho isi rwose igeze rwose ni ugufata abana rwose tukabarera, kandi igihe umwana mfite rwose nshaka kubaha rwose mukamurera. hati rwose umugore wawe ndabona yishimye rwose, hari redi rwose, afite gahunda yo kurera umwana rwose. tugaruke kuri wa musore. wa musore yatangiye kureba famiri hakuno.
학교에서 담배도 안 폈는데 ntabwo nigeze nywa itabi ku ishuri nirinze ibiyobyabwenge ati rwose nzabera umwana mwiza 엄마 아버지 손자 얘 때문에 atari abanyeshuri rwose ariko banshutse nkanywa ku kiyobyabwenge kandi mwari mwarakimbujije ariko noneho ku ishuri noneho bigeze kunyirukana barambwira ngo sinzigera nza hati rwose nimumbabarire aho mwagiye rwose muzanagaruke vuba 아들이 보고 싶지도 않냐? hati ndanabakumbuye cyane hati nanakumbuye sogokuru wanjye rwose nkumbuye kumubona yakoze byinshi kuri njye ibi bintu byose by'amakosa nagiye nkora ntabwo nayibashinza ibintu byose ndi mu makosa umwana hakuno yatangiye kwicuza ati ndanabakumbuye umwana yatangiye kwicuza ibiyobyabwenge yagiyemo anywa hari mu bibazo byinshi kandi iyo ufite ibibazo by'ibiyobyabwenge nk'ibyo ibibazo nabyo bizira gutyo nyamuneka mujye mwirinda ibiyobyabwenge byica ibihaha byangiza ibintu byinshi bigiye bitandukanye byangiza ubuzima bwa muntu nyamuneka mujye mubyirinda se nzababwira se mugeze ryari nimba babwiye ngo mwirinde ibiyobyabwenge mugomba kubyirinda nta kundi nyine mukajya mwinywera agafanta mukirira ibiryo umva urinde ahubwo se wowe urinde ese utuye ahangaha umva ngende undi mama w'uyu mwana uyu mwana se n'uwawe yego n'uwanjye iki hakuno umugore hakuno yikanzemo hati mbega cya gihungu ukuntu cyambeshye hakuno agakobwa hakuno kabana na wa musore katangiye kwita ku mwana to umva nakerewe ariko ndaje nakerewe rwose atuma umwana umva wakoze kunzanira uno mwana sibyo kandi agiye ni agakobwa hakuno bigana barigana bakanabana wa mugore hakuno yaraje umva wa mwana wambwiye ngo tuzarera ko nabonye afite undi mu mama kumbe bababyeyi nyine buno mugore wa mugore ari kubwira uno mukobwa amubwira ati ngo rwose tubafitiye umwana mwarera kandi akagenda neza kandi uno mugore babibwiraga asanze undi mugore nyine afite uriya mwana aza kureba cya kigabo arakibwira ati kuki wambeshye ko uriya mwana adafite undi mu mama nkasanga amufite katurore hakuno mu ishuri kuno umwarimu hakuno aba yarakaye umva ibingibi ntabwo ari byo nari nakubwiye ibisa n'ibyo nakubwiye ngo ushushanye subiramo hakuno ni umwarimu utoroshye abaza mu ishuri akubita abanyeshuri yageze ku munyeshuri wasinziriye umva kanguka se agira vavu kanguka ndakwinginze gukanguka ni ka gakobwa kureba ku byo kanditse nta na kimwe kanditse umwarimu kureba kagiye kiyandikirira ibitaburo byo kurya kishushanyiriza utuntu duto umva rero reka nkubwire ntugasinzire mu ishuri sibyo niba unarwaye usinzire ntiwongere gukanguka sibyo murabizi mu ishuri nyine iyo urwaye urasinzira nta biba birenze umva wowe wari wagerageje kwandika mu cyongereza sibyo ariko ibingibi nabyo rwose bishyire mu gishinwa ibi byose rwose uba ugomba kubimenya sibyo uba ugomba no kwandika neza wowe nakubwiye ngo sinzira ntuhaguruke wa mwana se ukomeje kumwitaho uriya mwana rwose nabonye nta kibazo cyiwe nubwo akomeje kurira cyane umva ariko wa musore wasohotse muri kino gikoni kwe
sohoka muri kino gikoni ntacyo hamara sibyo. Umusore yaje mu gikoni cyo ku ishuri do. Umva ariko mwamwaye ibiryo nkihera umwana wanjye. Umva wa musore, hano dutanga ibiryo byishyuwe n'abanyeshuri, ntabwo twaguha ibiryo by'ubuntu. Nyakubahwa umusore hakuno yaje gushaka ibiryo yaha umwana we do. Umva genda umunyeshuri sibyo, mfite umwana njye nkeneye ko muma ibiryo nkaho uno mwana rwose amerewe nabi. Umva ishyura tuguhe ibiryo sibyo, ishyura. Akivuga kwishyura umusore yahise amureba nabi do, yahise yizira hakurino. Utavuga kwishyura kuko twese nta mafaranga tugira. Umusore yaje hakurino do, barashaka ikiryo cy'umwana. Kureba mu biceri afite senkani ebyiri. Ubwo ni igiceri cy'ijana. Nayibaze kujyana igiceri cy'ijana muri hoteli. Basi samata nangahe? Wamaye basi samata ya 50. Umusore yabonye kugura ibiryo byanze atajya kwigurira amata. Basi arebe ko amata amashereka basi ariyo yaha umwana. Mu bihugu nk'ibi ngibi usanga nyine bacuruza n'amashereka y'abana, amata, ibintu byose. Kandi udahaye amashereka umwana sinzi ko yabaho fresh. Wa musore hakuno yazanye umwana do. Mwibutsa abantu bakeneye kubetinga bagana winarwa. Mwibutse kandi iyi filime murayirebera ku Gasobanuye ka Sagamba Official, YouTube channel yitwa Sagamba Official. Kora subscribe, like na share. Umusore hakuno yakomeje kwita ku mwana. Mana yanjye yasiga ashira aka kanya do. Ari ikigabo hakuno cyaje do, ikigabo cyasinze umusore kureba umusore, ariko uriya mugabo nta pinda afite. Umusore araza azamwibisha koshi, n'ubundi umusore nta mafaranga yari afite. Umusore ahita yiba umugabo, ahita amwiba ikofi, ahita acaho kugenda. Umugabo hakuno kumbe ntiyari yasinze, ahita yirukanka ku musore katurere. Umugabo hakuno disi nawe yasinze, nawe yasinze bya nyabyo. Umusore hakuno yibye ikofi ku musinzi katurore. Hakuno ahita ajya mu modoka yiruka, yibye amafaranga yibye amafaranga mu ikofi. Kumbe kwinjiramo umusore kwinjiramo abona yinjiye muri polisi do, ihita imutwara. Umusore hakuno yibye ikofi arimo kwirukanka azi ko disi yasize umusinzi, agiye kwinjira mu modoka azi ko ari umuturage, asanga ni iya polisi. Ahita avuga ngo ahubwo turagufasha. Katurore umva nta mwana mwatubonera. Umwana hakuno ari kuri polisi do. Wa musore bamufashe, polisi yamufashe, n'umwana nyine urumva nyine ahita bigenderamo do. Wa musore reba ahantu yicaye do. Umva muwatubabarira rwose ukaduha umwana wacu. Umva njyewe n'umwana n'uwanjye rwose mumume. Umugore hakuno yaje kureba umusore we, yaje kumureba kuri polisi. Katurore umusore hakuno yasohotse n'umwana we. Umva yebe mwana, uri umuntu wo kwibikofi kwe. Umva byari ibibazo, ariko ibibazo rwose biba buri munsi. Umva nta mahitamo narifishe. Ati ku mufuka wanjye nta mafaranga narifite, nari nkeneye kugura umwana ibiryo. Umva mbega ukuntu utekereza. Ese ntabwo wari mumagare ngakoreza amafaranga? Umva wowe jya mu rugo rwose turaza kubiganiraho kandi ubabarire sibyo. Umusore hakuno yaribye ikofi agiye kugura ngo ibiryo by'umwana. Umva reka nkubwire juice.
Jusongo reka nkubwire akantu gatoya basi utazavuga ati nakubwiraga ibintu nkuhemukira sibyo singaye amafaranga koko nari nyabuze kwe hakira basi amafaranga ugenda ugurira umwana amashereka unamuguriye ibyo kurya utazavuga ngo ni amafaranga naguhaye sibyo umusore hako nayo yakira amafaranga nase nagirane do umukobwa hako nayo akomeza kureba umusore avuga ati pega umusore ubundi uriya kweri abamama barabareba du murabe mureba ati mbabarire kuba nagusize muri ibi byose arabwira akana ati papa wawe ntabwo yakabaye amera gutya umusore hako nakomeje kwita ku mwana katurore ese natuvungukira twe tawe wambonera hakuno umusore hakuno yaje kugura utuntu tw'itabi mwibutse itabi ryaramujengereje katurore ya umva rwose kandebere rwose kana hakuno gatangira no guseka umugabo akora kuza akubitanye na ba bagore yarakubwira ati abagurisha umwana umvundi katukubaza wa musore we uyu mwana wundi rwose uyu mwana ni uwawe cyangwa n'undi watoraguye umva ngereka mbabwiza ukuri uyu nguyu ni umwana wanjye mwebwe uko mubikeka ntabwo ariko rwose ariko bimeze uyu mwana rwose ni n'umukobwa rwose niyo mpamvu nababwiraga ati rwose mu mujyane rwose mushaka mwamwodotera cyangwa se bamurerera uyu mwana rwose namuhaye igihe cyanjye kinini cyane kandi mubyumve ariko byari byoroshye ati reba ubukene rwose ndiho uyu mwana rwose biragoye kumurera rwose niyo mpamvu nababwira ati rwose munshakire umuryango wamurera uyu mwana rwose namushatse ahantu hose kandi yabuze ababyeyi bamufata neza kandi bakamurera ariko rwose namwe niyo mwamujyana nta kibazo ariko munshakire umuryango umva ibintu byose turi kubyumva cyane kandi uyu mwana azabona umuryango ibi byose bizashira ngaho rero rekera kurira sibyo wowe komeza kwita ku mwana turakomeza tugushakira ahantu hose katurore umusore hako no kwita ku mwana biragoranye hati rwose kugaruka mu ishuri rwose ubu wagarutse hati rwose ugiye kubona mama wita kuri uriya mwana rwose nawe nzamufasha mwiteho rwose nanite ku mwana wawe sha papa urakoze cyane kuba unshakiye umumama rwose ngahaguruka tujye mu myitozo sibyo wari wararetse ishuri kugira ngo wite ku mwana wawe ati rwose mama wawe rwose nagushakira araza kumwitaho ariko reka mwite kamwereke imyitozo ubu papa hakuno akomeje gutungura umwana cyane muri hangana ese rwose uyu mwana rwose uzamwitaho rwose utambeshye mama mbwira rwose nimba uzamwitaho rwose nkomeze ishuri ryanjye umva wowe jya ku ishuri rwose ryemeze neza uyu mwana agenda amwitaho sibyo wowe genda rwose wowe genda umusore hakuno arahangayitse kurera umwana rega ntabwo ari ikintu cyoroshye noneho kuba yaramenyeye kurera umwana ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye ati rwose tuzi ibintu byose wagiye unyuramo wa mwana we
tuzi ko witaga ku mwana ukamwitaho ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye rwose natwe turabizi nk'abaderegiteri ukuntu umwana aba agoranye rwose ati rwose mutubabarire abarimu rwose bagomba kumushakira amanota rwose n'amakwizi bakoze ibisuzuma bakazimuha akajya azikora ku ruhande kuko igihe cyose atarazaga ku ishuri yita ku mwana n'ama exercise rwose imyitozo bakayimuhereza akayikura ku bwinshi umva ariko papa nawe werekera aho ngaho sibyo ariko we tubabarire rwose iyo myitozo rwose tugomba kuyimuha ariko hari ikintu tugomba kumuca amande sibyo tugomba kumuca amande kuko yabisuzuguye amasomo akayasuzugura akazana n'umwana igeze kuzana umwana tumuca amanota rwose ananadusuzuguye umva umusore aritonda kagakobwa kavayo kagakobwa kikundira uno musore umva hari ikintu njye nabereka umva njye mwinyinisha rwose umwana wanjye nshaka ko umva njye nshaka ko umwana wanjye mumuha imyitozo sibyo hagatsinda sibyo umva papa imodoka telefone yawe mirasona alo iki papa we yikangamo kumbe mu bitaro ntabwo byagenze neza kumbe hakuno ntabwo byagenze neza katurore papa bamuhamagaye ari ku ishuri avuga ati mu bitaro rwose vayo mu bitaro wihuta umva n'ibiki byabaye mwatubwiye umva hari ikintu cyabaye kidasanzwe rwose mugende murebe hari umurwayi umeze nabi ese ameze ate umva umutima we muradunda cyane mugende murebe ukuntu bimeze ese byaba byagize ikibazo ndetse no ku mukondo we wo hasi umva ibi bintu muba mwabitumenyesheje kare ukumva ariko ntukabwire umumama nabi uraza uvuga ati ngo mama ngo umwana agusigiye kuki utamufashe neza kuki wambwiye ngo njye ku ishuri iyo umbwira nkamwifatira neza umusore nyine yari atangiye gutonganya mama we ati papa umbabarire ntabwo nari nzi ko ababyeyi bose ariko bameze sibyo nta nubwo ari nako bameze rimba umwana wawe aguye muri koma sibyo ugomba ibintu kubijyana gahoro gahoro sibyo kandi gake gake rwose ntukajye uza uvuga ufite umujinya uza ubwanuka ahantu hose sibyo kandi ibintu byose wateganyije kugenda neza bigenda neza rero ntukajye uza uba intare rwose warakaye ubwira nabi mama we nyamuneka nujya uza kubwira umuntu ujye umubwira neza sibyo nyamuneka mujye mwirinda kuvuga nabi mujye muvuga neza mujye mwirinda kuvuga nabi kuza urabwira umuntu nabi umubwira ati rwose nagwaye iki ngiki ngatukinkorere ntabwo yakinkoreye mukabishwanira ibyo ngibyo rero ntabwo aba ari byiza cyane katurore hakuno umusore hakuno yaje muri garidobe ye aza kwirebera imyenda yaje kureba muri garidobe umwana yareraga yaguye muri koma yaje gukurayo ya mafoto ya wa mwana we yakuye ya alubumu yakuye ya alubumu hatangira gusoma ku by'umwana yatangiye gusoma inkuru y'umwana gute ibi bintu rwose byabaye njye ntabwo ndi kubyumva kuki ibi bintu byose byabaye katurore umusore hakuno bikomeje kumucanga hari kumva inkuru zigiye zitandukanye akumva ngo uwo mwana umwana ari uwe ibintu byose ukumva nyine biri kumucanga mu mutwe
umusore yaje hakuno atameze neza aza kwa muganga na mama we niho yicaye akana karembye kugeza aho umusore yagatoraguye aka kadorota kamaze kuremba. Hatumbabarire mada sibyo umbabarire 밥 먹었어? yaraye amubwiye nabi. ese wariye? baraye batunganye umusore papa amukubita urushyi akana gatangira kurira. Akana katangiye kurira hakuno n'uburwayi bumeze nabi. Uburwayi ntabwo ari ikintu cyoroshye. Katurore gari ya mosho zicaho hejuru. 웬 정승이야? ese kubera iki byaguhangayikishije cyane? baje kwicara hakuno ngo baganire. mama ntitube dusoma. 야, 힘들어도 좀 참아라 임마. 인생 말린 나도. ati ndi kubona ibintu byose biri kugenda nk'uko natigeze mbipanga kuva na mbere. 미안해. hatumbabarire inshuti yanjye. 뭐? ati ngo mbabarire ikiza? ni abashuti. katurori gusa yahanshutiye yaje kureba rwa ruhinja rw'umusore. 미안해. 혼자서 키울 수가 없어서 미국에서 잠시 들어왔어. hatumbabarire rwose ntabwo nabashije kubona kujyana umwana kwa muganga nanone, ariko namusizaho hano kugira ngo uze kumwitaho igihe gito. mu rwandiko yasomye uriya musore. ariko ibi ni ibiki? katurore 왜? 너나! 네가 사람이면 네가 내 친구면 그러면 안 돼, 이 새끼야! 아! 말해봐, 이 새끼야! 아이씨! 아! 미안하다. 내가 죽일 놈이야. 미친 새끼, 그게 이제 와서 할 소리야? 나도 새끼야. 너처럼 있는 집에 태어나서 나 하고 싶은 거 다 하고 살고 싶어. 알아? 근데 그게 안 돼. 그 역 같은 가난이 뭔지 나 친구고 우정이고 내 새끼까지 다 버렸어. 됐어? 헛소리 집어치우고 우람이 잘 키워라. 친구로서 하는 마지막 부탁이다. 나쁜 새끼. 왔니? 가요. 어딜 가? 빨리 가자고요. 애친부모 찾았대요. 뭐? 자, 신문이요.
다녀오겠습니다. 준수야, 밥 안 먹고 가? 준수야. 괜찮아요. 아이고, 어린 게 그래도 아빠라고 할 만큼 했는데. 누가 아니래. 야, 기운내. 어. 와, 넌 어떻게 성적에 빈틈이 없냐? 아주 짜임새 있어. 어. 와. 야, 수석이 내가 지금까지 3년 동안 2등한 거 처음 봤다, 진짜. 와. 야, 대단하다, 진짜. 와. 우람이 퇴원했대. 한번 보러 안 갈래? 우람이가 더 많이 보고 싶은가 봐. 자꾸 찡얼거리네. 지 아빠 찾아왔는데 뭘 자꾸 찡얼거려. 비겁해 너. 뭐? 지금 누구보다 우람이를 보고 싶어하고 우람이도 가장 보고 싶어하는 사람이 너라는 거 알잖아. 근데 너 알긴 뭘 알아? 나? 내가 우람이를 보고 싶어 한다고? 내가 누구 때문에 그 고생을 했는데 뭐가 보고 싶어? 준수야. 왜? 그게 그러니까 저기 뭐? 그러니까 그게 저기 우람이 말이야. 그러니까 우람이가 저기 닥쳐라 좀. 아! 야, 안주수! 네 새끼 아누람 내일 외국으로 입양 간댄다. 알아? 내 생각엔 네가 준수한테 우람이를 버린 것보다 입양이 더 나쁜 것 같다. 힘들겠지만 잘 생각해봐. 우람아, 가서 잘 살아야 돼. 알았지? 거기 가서 아빠랑 할머니 다 있고 잘 살아야 돼. 근데 엄마 나 그냥 옆에서라도 우리 우람이 잘하는 거 바라보고 싶었어. 준수 애라면 잘 키워줄 수 있을 거라 생각해.
나 공항이야. 우람이 지금 보내면 언제 볼지 모르는데 인사라도 해야 되지 않아? 후회할 일 만들지 말자. 아, 투병 생활 끝난 지 며칠 됐다고 또 입양이야. 아, 인생 정말 빡빡하다. 아. 너 갑자기 가버리면 나 어떻게 너를 잃고 살아갈까. 그렇게 다시는 못 볼 줄 알았다. 잘 먹었어요, 엄마. 자주 봬요, 어머니. 와, 야, 완전 배불러. 준수야, 니네 엄마 음식 솜씨 무지하게 짜임새 있다. 완전 맛있어. 쭈꾸미 초장 빠. 준수야, 진짜 고맙다. 이제 내가 우람이 열심히 키울게. 야, 임마, 왜 너만 키워? 얘 내 아들이기도 한데. 아, 뭐야? 아직도 입장 정리 안 된 거야? 그리고 이번 한 주 동안은 우리 집에서 키운다. 야, 그럼 우람 아빠 둘 된 기념으로 우리 맥주 파리 할까? 안 돼! 술은 백혈구수를 감소시켜 신체 면역 반응을 떨어뜨리고 사람의 이성을 마비시켜 제2, 제3의 우람이가 나올 수도 있거든? 알았어, 안 먹어. 가서 기석이랑 음료수 좀 사와. 아, 사오래잖아. 야, 빨리 갔다 와. 너 오늘 좀 멋있더라. 아, 다행이다. 우리 엄마 애 딸린 사위 안 만들어서. 무슨 소리야? 나 너한테 줄 거 있는데. 뭔데? 뭐야, 아빠? 이거 저 당한 거 알겠습니다.
오빠, 미안해. 아기는 오빠가 키워야 할 것 같아요. 아기 이름은 한준수예요. 영숙이가.